Muraho muraho mumeze mute mukomere cyane nanjye meze neza mbanje kubasuzaho muherere hose nk'ibisanzwe ni Yvonne Mugabo nkuko mubibona nabazaniye chicken giye kubereka uburyo wateka chicken zikaba nk'izo mu maresitora zika nk'izo muri KFC cyangwa se nyine ahantu bacuruza chicken ariko KFC cyane cyane ni honzi ndi kubereka ibirungo nkuko mubibona ibyo ni ibirungo nakoresheje kugira ngo chicken yacu ize ifite uburyohe cyane cyane iki kirungo ugifite agari ngombwa cyane cyane bira byose ikindi ukaba ufite kano karungo it's a black pepper ndabiza abantu benshi barayizi ukaba ufite umunyu n'umunyu ibintu byose babyakemutse so ahangana rimaze gushyiramo ibirungo ngiye kubivangavanga kugira ngo ibirungo bifatane nabyo nagerageje kubisiga cyane kugira ngo ninza gushyiraho ifarini nyishyireho ariko bisa neza so nkuko mwabibonye aho twatangiriye igikenewe ni biriya birungo ukongeraho ifarini ugenda ubibona ukuntu nagiye mbikora gutya no kubisiga kugira ngo bimare like ikirungo gifatemo neza ikindi maze kubisiga bino birungo urabireka umwanya byibuze nk'iminota 30 n'isaha wayimara ariko byibuze iminota 30 kugira ngo bino birungo bifatemo bigere mu imbere n'ababyita ngo ni kubimarinetinga marinete like gutuma ibirungo biheramo rero nabiretse nyine ibirungo biheramo bimara n'umwanya so guys nashatse kubereka uburyo wakwitekera chicken nziza uzitekeye mu rugo iwawe zitagutwara amafaranga menshi kandi ukaryoherwa nk'umuntu wagiye muri resitora wabyikoreye mu rugo iwawe so tugira aha ngaha mbanje gushimira buri umwe wese ufata akanya ke minota 10, 20, 25 30 akaza akareba ibiganiro mba nakoze do ifarini ngisasa iyi niyo farini ngiye nkoresha ni nayo nakoresheje ufata akantu ukayisukamo waragize ukajya ukozamo nyine nk'uko mugiye kubibona ariko wakoresha ifarini y'ubwoko bwa rwose waba ufite njyewe ni nginari mfite niyo mpamvu rero nakoresheje guys ntimumbayendinge ijwi ryanjye ryarwaye narwaye gripe iranyishe imereye nabi cyane so urabona ko namfashe agasahani nsukaho ifu kugira ngo nyikoreshe iyo nshaka nari kuyisuka hejuru azira chicken zose ariko no nshatse kubikora ku ruhande kugira ngo bitaza kumekinga like kubigira bibi cyane kuko sinari kuzishyira mu nkono rimwe kandi nazishyira mu nkono rimwe nazishyizeho ifarini bishobora kwangirika so nyine nk'uko mwabibonye ibirungo bya mbere ni ibiri ariko nabwiye ngo ufite cya kirungo cyanditseho chicken ukaba ufite ifarini ukaba ufite black pepper n'amavuta buriya ni umunyu wazikora si ngombwa biriya birungo byose nakweretse nk'uko uri kubibona rero ndi kuyigaragura mu ifarini ni gutya ugenda ubikora ukayigaragura kugeza ubonye ko ifarini ifasheho ubundi ugatera amavuta yawe watetse nk'uko uri kubibona hano mbikoze urayifata chicken ukayigaragura mu ifarini ikajyaho neza nk'uko yari ikwiye kujyaho nk'uko uri kubona ndi kubikora warangiza umaze kubona ko hose yagiyeho ukagenda ugashyira mu mavuta yawe watetse mbese washyuhije kugira ngo nyine wategure kuyateka nk'uko ubibona ndagenda mbikora kenshi kugeza zira chicken zose zirangiye kubera ko niko bikorwa kandi urazi kubona resulta guys ni uburyohe ndakurahiye izi chicken maze igihe kinini nzikora ndabona naravuze ngo namwe reka nze mbigishe uburyo wakwitekera chicken mu rugo kandi ukaryoherwa bitanatize badafashe n'iminota myinshi cyane ntanubwo bifashe iminota ubaye zira chicken zitari ziri muri firigo zibe zikonje ukaba ufite ibirungo ukaba ufite nta bindi ukaba ufite ifarini nta bindi ni amasegonda kabisa.
Nta bundi buhanga budasanzwe, nta bundi buhanga budasanzwe, icyo upfa ni ukuyigaragura mu ifarini, ifarini igafataho, kuko idafasheho n'umuriro uhitara amavuta, ifarini igahita ivaho. So nta bundi buhanga budasanzwe, ni ukuyigaragura gusa, ubundi tukimanukira tukirira. So urabona ko nagiye mbikora inshuro nyinshi nyinshi ariko zihagije, kuko nari mfite chikene zihagije. Nari mfite chikene amapawundi 10, ubwo ntago zingwa amapawundi 10 ni ibiro bingahe, maybe ni ibiro 6 niba nibuka, simbizi. Urabona ko mu isafuriya yanjye bisa neza pe, ubwo nyine nakomeje pe, ndumva sinzi ariko ibyinshi biragaragara. Ya byinshi biragaragara cyane. Rero nkuko nabasezeranije everyday life in USA cyangwa se my everyday life in USA, ubu ni ubuzima bwanjye bwa buri munsi. Ntabwo nziteka buri munsi kuko nta wakira ayo mavuta, nta nubwo wakira izo nyama, ariko nyine ndaziteka. Ya ndaziteka kabisa, ntabwo navuga singe nziteka. Nkuko uri kubibona izo hamaze kugeramo zisa neza bya hatari. Nta mbese nizere ko rezi turi gutangira kuzibona bitewe n'uko zisa. Nizere ko uri buze kubona ko ziriwe zimeze, kandi nizere ko muzabigerageza. Kubera ko hari abantu bambwiye ejo bundi umuntu yamaye compliment arambwira ngo warakuze twisha uteka isombe. Isombe na tesa zarani ngiyoye ku buryo. Guys, ntazongera gusiba isombe mu nzu yanjye. So rero n'abandi mujye muduha compliment, niba nkohereza ikintu ukagikora cyangwa se nibonye ikintu ari cyiza nagerageje, utubwire uti umva byari bisa neza rwose. Ya kubera ko nimwe muduha gukomeza, ibi nimwega tubikorera, kuko aba atari mwebwe nabikora nkiririra nkiryamira, kuko n'ubundi ya ariko kubera ko ari mwe mbikorera, nifuza compliment zanyu ndazikeneye cyane. Ikindi kandi mukatubwira icyo tuzateka ubukurikira, kuko niba mubikunze. So as you can see, chicken zanjye zisa neza. Guys, ndakeka aho uri guta amazi, ndakeka aho uri kumira amazi, kuko as you can see ibintu ni wanene, ibintu bimeze bombombo. So urabona ko chicken zanjye wow, nanjye ndi kuzireba nibaza umubare ndi burye nkawubura, ariko ziraje zimbone. Urabona ko zisa neza. Niba warareye chicken zo muri KFC cyangwa se chicken z'ahandi hantu, izi chicken ndazikurati, izi chicken ndazikurati, uzagerageze uzambwira, kuko ibi bintu ni uburyohe cyane. So guys, niba uri mushyashya hano, kora subscribe, like, share, comment. Niba dusanganywe nawe, Imana ikomeze ikundindire, kuko nimwe nkesha ibi byose. Baba bafite babyumva kabisa, kuko muraba agaciro mu buzima bwanjye. Mwakoze kubana nanjye. I love you so much. Bye.